Nanjye mbashimira mwebwe mwese mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. None tariki 27 Mutarama turazirikana umutagatifu Yohani Mariya Muzeyi cyangwa se Jean Marie Muzeyi. Ni umugande wahowe Imana mu mwaka w'1887. Muri kumwe na Dusenge Gilbert naho Mukari. Yohani Mariya Muzeyi ni umwe mu bahowe Imana 22 b'i Bugande. Yabatijwe ari mu kigero cy'imyaka 30. Abapadiri bamaze kugira inama abakirisitu yo kutishyira umwami, Yohani Mariya na bagenzi be bamaze amezi agera ku 8 bihishe batagera ahagaragara. Bityo kugera mu bapadiri no guhabwa amasakaramentu bikaba mu ijoro. Byatinze noneho ntibaba bakihishe. Umwami abatumaho ngo bazamwitabe kuko ibyo kubica bitakiriho. Ariko barabikinga banga kujyayo, ahubwo bamenya ko ashaka impamvu yo kubafata. Nuko Yohani Mariya Muzeyi abwira abandi ati: "Hoshi, ubukristu butagaragaye nabwo nabwo. Tuzihishana ryari? Ejo nzamwitaba niba mwe mutabishaka. Nanyica amoye Imana ntacyo bizaba bitwaye." Nuko bukeye mu gitondo barashogoshera n'ibwami. Umutware mukuru w'umwami ngo amubone ati: "Ni ishyano kuza wenyine usize bagenzi bawe ni iki? Genda ubabwire mwese muzinduke, ejo muzabonane n'umwami." Nuko asubirayo rero abitekerereza abapadiri, ahabwa amasakaramentu, nuko abasezeraho acaho aragenda asezera no kuri bagenzi be. Mu gitondo azindukira ibwami wenyine kuko bagenzi be bari batinye. Ageze ibwami ahagarara ku karubanda ngo bamubone, rero baramufata baramuboha bajya kumujugunya mu kidendezi cy'amazi cyari bugufi aho. Ngiyi imitabarukire y'iyo ntwari umwami Mwanga yaherukiyeho guhora iby'Imana. Yohani Mariya Muzeyi, udusabire. Mwari kumwe na Dusenge Gilbert. Mboneraho no kwifuriza umunsi mwiza abitwa ba Mariya, namwe mwese muzirikane umutagatifu Yohani Mariya Muzeyi. Mugire umunsi mwiza, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Nawe ubutaha.